Reka ngusuza ufunguye Kigali Info muri aka kanya nje kukugezaho amakuru yiriwe avugwa mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino ku isi. Ndi bukubwire ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC yagaragaje umusirikare ivuga ko ari M23 waba warambitse intwaro hasi. Perezida Tshisekedi yatangaje ko igisirikare cya Kongo cyamaze kugwiza imbaraga. Naho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi Moise Katumbi ngo yaba asa n'uwacitse intege cyane kubera ifungwa ry'umujyanama we. Mu Rwanda hashimwe abasirikare ba RDF barangije imyitozo idasanzwe. Naho Abanyatanzania bakabagaragaye mu mutwe wa ADF w'inyeshyamba. Mu makuru ndi bukugezeho ndi busoreze kuri ivuga yuko FARDC yagabye igitero karundura ku ngabo za M23 izambura intwaro nyinshi. Njye wagutegura aya makuru ngangiye kuyakugezaho nitwa Nsabimana Ismail, reka duhure mu kanya nyakuramburira. Bakunzi ba Kigali Info rero nkuko narimbi bemereye reka tunyure muri aya makuru na imaze kukubwira inyingo z'ingenzi zayo. Na makuru rero tuba dukesha itsinda rigari rya Kigali Info riba ryagiye ricukumbura maze umunyamakuru wa Kigali Info akaza nawe akugezaho ayo makuru ku buryo bugiye busesenguye. Reka rero duhere kuri aya makuru kuri iyi nkuru iri kuvuga ko FARDC ingabo za Congo zagaragaje umusirikare maze zivuga ko ari uwa M23 waba warambitse intwaro hasi. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo hagaragajwe umusirikari bivuga ko ari wa M23 waba washyize intwari hasi kuko rwose ngo yagaragajwe atanga imbunda zigera kurebyira. Uyu musirikare bivuga ko ari sergeant Tuyisenge ngo yaba akomoka kuri M23 akaba rero yatanze imbunda ebyiri zirimo imwe yo mu bwoko bwa AK-47 hamwe na PKM. Ibi byose rero ngo byabaye kuri wa 29 ndetse batangaza uyu musirikare ngo yaba akomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Ngo byakomeje rero bigenda bivugwa ko nyirondo y'uyu misirikare yerekanaga yuko ngo inkomoko ye ishobora kuba ari mu Rwanda. Nubwo bimeze bityo ariko bamwe mu basirikare bo mu mutwa M23 batashatse ko amazina yabo amenyekana kubera impamvu z'umutekano wabo, bakaba bavuze yuko ngo uwo musirikare byitiriwe ko ari M23 ngo atari uwabo rwose ngo ndetse nta n'umusirikare bagira mu gisirikare cyabo witwa Tuyisenge. Ubwo rero bakaba babihakanye bivuye inyuma bavuga yuko ngo ibyo ari ukubeshya ngo ari bikangisho bya FARDC iri kugenda igira ngo yereka abantu yuko iri gutsinda mutwa M23 kandi ngo ibyo rwose ari ukurota kumanywa. Icyakora cyo nitwabashije kuvugana n'umuvugizi wa FARDC cyangwa se umuvugizi wa M23 ngo babe babitubwira neza, babe batubwira amakuru y'amashira kinyoma, ariko kugeza kuri ubu ngubu nibyo ngibyo twabashije kuba twamenya. Ibindi bikomeje kugenda bivugwa nuko ingabo za FARDC ngo zikomeje kugenda zitsinda ingabo za M23 aho benshi muri muba M23 ngo bakomeje kugenda bemera maze bakajya ku ruhande rwa FARDC, ariko na makuru ari kugenda avugwa mu by'ukuri bisa naho adafitiwe gihamya. Icyakora cyo tuzabyemeza igihe tuzatwavuganye n'umuvugizi wa M23 ndetse n'umuvugizi wa FARDC. Ayo makuru tuzayabagezaho ku buryo buzaba busesenguye hatarimo amashira kinyoma. Reka nduke gato nze ngugezaho n'andi makuru. Bakunzi ba Kigali Info rero reka dukomereze kuri iyi nkuru ivuga yuko ngo Perezida Felix Antoine Tshisekedi yamaze gutangaza yuko ngo bagwije imbaraga mu gisirikare cya FARDC. Mu birori byo kwizihiza umunsi ngaruka mwaka w'ubwigenge wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Perezida Felix Antoine Tshisekedi mu ijambo rye yatangaje ko igihugu cye cyamaze kubaka imbaraga mu bya gisirikare ku buryo buhagije rwose, ndetse ngo yemeza ko ubungubu nta mwanzi wapfa kubamenera muko yishakiye kandi ko nta wapfa kuvogera igihugu cye. Ibi ngibi yabitangaje kuri wa 2023 ubwo bari mu birori byo kwizihiza isabukuru y'ubwigenge ku nshuro ya 63 Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imaze ibonye ubwigenge. Yakomeje rero asobanura ko imbaraga za gisirikare cye zirimo kujya mbere kuruta mu minsi yashize mu mbabarire, ubwo yemezaga ko uwashakaga guhungabanya igihugu cye yahura na kaga gakomeye cyane. Ubutumwa uyu mukuru w'igihugu yahaye abanyekongo bose nuko igihugu cyabo cyagabweho n'igitero n'ingabo z'u Rwanda, ariko avuga ko ingabo ze zirimo kwitegura kubihorera cyangwa se kuba igihugu cye nyine cyakwihorera, nyine igisirikare cyako kikaba cyahorera abanyekongo muri rusange. Yakomeje avuga ati ubu ndemeza ko imbaraga z'igisirikare cyacu n'inzego z'umutekano ziyongereye ku buryo buhambaye, ndongera ntere agatege leta ngo ikomezanye uyu muhati kugira ngo ibisa n'intambara ku butaka bw'abakurambere bacu bizabe nko kwiyahura ku muntu wese uzabigerageza. Yabisubiyemo ati bizabe nko kwiyahura ku muntu wese uzabigerageza cyangwa uzagerageza gutera igihugu cyacu. Ingabo z'amahanga
Perezida Felix Antoine Tshisekedi avuga ko zateye igihugu cyabo ngo n'iz'u Rwanda zirimo kandi ngo urubyiruko rwinshi rw'abanyekongo rwitabiriye ubusabe bwo kwinjira mu gisirikare kugira ngo ruhangane n'ibyo bibazo cyase ruhangane nabo ngo bakomeje kugenda bavugira mu mutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Subwa mbere Tshisekedi avuze ko ingabo z'u Rwanda zateye igihugu cyabo ariko narwo rubihakana kenshi cyane rwivuye inyuma rugasobanura ko ari urwitwazo ruterwa no kuba yarananiwe gukemura ibibazo by'umutekano muke cyahaje Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu gace k'uburasirazuba k'icyo gihugu. Ku munsi w'ejo hashize kandi Perezida Felix Tshisekedi yagejeje ijambo ku bene gihugu cyase ku gihugu cya Kongo maze avuga ko kubijyanye n'umutekano uri mu rasirazuba bw'icyo gihugu, avuga ko igihugu cye kibangamye cyane n'ingabo z'abanyamahanga zikomeje kugenda zivogera umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri iryo jambo yongeye no gukora ku myiteguro y'amatora ndetse n'ibibazo byugarije igihugu cye. Rero akaba yarongeye kuvuga yuko ngo yiteguye kuzongera kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe mu minsi yavuba cyane rwose ni mu kuboza kwa 2023 ngo akaba rero yiteguye kuba yaziyamamaza kongera gutorerwa kuyobora indi manda Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero Felix Antoine Tshisekedi akomeje kugenda ashinja u Rwanda byinshi cyane ndetse ubutitsa, ariko u Rwanda narwo rukomeza kugenda rwerekana yuko ngo ibingibi ari ibinyoma. Ni guverinoma y'u Rwanda ubwo umuvugizi wayo Yolande Makoro yabitangazaga, yavuze yuko ngo Kongo iri gushakira ikibazo aho kitari, ngo Kongo niyo yiteze ibibazo byayo yifatanya n'imitwe y'inyeshyamba nka FDLR ndetse n'indi gihe itandukanye nka imaji kugira ngo barebe ko bagari umutekano nyamara ngo iyo mitwe ahubwo ngo nituma umutekano ukomeza kugenda bagaterera nzaba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yolande Makuru yavuze yuko ngo guverinoma y'u Rwanda ititaye ku bibazo bya Kongo, ngo ahubwo ngo yitaye mu gukemura ibibazo biri imbere mu gihugu cyayo, ngo ubwo rero ntago yafata ibibazo byayo ngo yongereho kujya guhangana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Felix Tshisekedi avuga ko ibyo ngibyo u Rwanda ruvuga ngo arukwiyerurutsa kuko ngo bigenda bigaragara rwose ko rugenda rugabitera ku Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi ngo M23 rwose ngo ikaba ari umwana w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa wa guverinoma y'u Rwanda. Tshisekedi rero yavuze ko ibyo ngibyo bagomba kubica kandi ngo bazashaka uburyo bihora mu minsi ya vuba cyane, dore ko nyine muri iyo mbwirwaruhame yavuze yuko ngo FRDC yamaze kwitegura ku buryo buhagije. Inkuru ndayivuyeho ahubwo ngiye kwerekeza ku yindi nkuru mu kanya gato cyane nturambirwa. Bakunzi ba Kigali Info rero munyemera amakuru yacu tuyakomereze kuri ingi ivuga ko nubundi FRDC yagabye igitero karundura ku ngabo za M23 maze zambura intwaro nyinshi cyane. Amakuru dukesha itsinda rigari rya Kigali Info akaba ari kuvuga ko ingabo za Congo FRDC zagabye igitero gikomeye cyane ku mutwa M23 mu bice bigiye bitandukanye. Umutwari warigaruriye hariya muri territoire ya Masisi ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. FRDC cyase igisirikare cya Congo kibinyujije ku muvugizi wacyo Lieutenant Colonel Njike Kayike Yome, ngo bikaba byamaze kwemezwa yuko ngo amakuru avuga ko hagabwe igitero ku mutwa M23 mu birindiro byayo biri ahantu hagiye hatandukanye muri territoire ya Masisi. Ngo ayo makuru rwose ari impamo ndetse ngo nawe ayashyigikiye. Lieutenant Colonel Njike Kayike Guillaume akaba yavuze ko rwose ari igitero cyatunguye cyane umutwa M23, ngo ndetse ibingibi byafashije FRDC kuba yatsinda umutwa M23 ku buryo uyoroheye. Uyu muvugizi wa FRDC yakomeje avuga ko umugambi harari wo kwirukana umutwa M23 maze bakawukura ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko bagiye babyifuza igihe kinini, ariko bigakomeza kugenda bibagura. Rero ngo bikomeje kugenda bitangazwa ko umutwa M23 waba wambuye ibikoresho byinshi cyane maze ingabo za Kongo zikifata ibyo bikoresho byambuye ingabo za M23, dore ko ngo uyu mutwe wahise unahungira mu gace ka Sake kugira ngo ujye gushakirayo umutekano. Bimaze iminsi rero bivuzwe yuko ngo FRDC yari kwitegura kugaba igitero ku mwanzi. Rero hakomeza kugenda yibazwa nibwo mwanzi kuko ari M23 bakomeje kugenda bagabaho ibitero isaha ku isaha. Ni M23 ikomeje guhangana na FRDC. FRDC ikomeje kwerekana yuko yaje mu yindi sura, dore ko Kisekedi akomeje kugenda avuga ko ngo ari gukora ibishoboka byose kugira ngo ategure igisirikare cye kibe gihagaze neza maze kibashe guhangana n'umwanzi nk'uko kwiriye. M23 ikomeza kugenda ivuga yuko ngo yiteguye kurambika intwaro igihe cyose Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izemera kugirana ibiganiro nayo. Amahanga agiye atandukanye ndetse tutanagiye kure, Musenyeri Filijanse Muteba akaba yagira inama Tshisekedi yuko ngo ibibazo biri muri Kongo bigomba gukemuka. Yamubwiye ko agomba kugirana ibiganiro n'umutwa M23, ariko Tshisekedi akomeza kwinangira. Amahanga agiye atandukanye akomeza kugenda ashinja Felix Antoine Tshisekedi Chilombo kutagirana ibiganiro n'umutwa M23
2023 kugira ngo ibibazo bibe byakemuka. Amateka agaragaza ko igihe cyose ibibazo nk'ibi ngibi muri Kongo byagendaga bikemukabayeho ibiganiro, ariko Tshisekedi yavuze ko atazigera agirana ibiganiro ibyabyo byose n'umutwa M23. Nibyo rero bikomeje kuba agaterera nzambo benshi bakomeze kwibaza nimba Kongo ishobora kuzongera kubona amahoro ryarimwe na rizima. Ibi kandi bikaba bikomeje kwa mugihe hitezwe amatora y'umukuru w'igihugu azaba mu Kuboza 2023. Abasesenguzi mu bya politike harimo na Joseph Kabila wabaye perezida wa Kongo igihe kingana imyaka 18 bakaba bemeza Kongo bizaba bigoranye cyane mu gihe cy'amatora ku Kongo bishobora kuzaba ari imvururu zidasanzwe, dore ko rwose Tshisekedi bigaragara yuko ashobora kuzakoresha ngo imbaraga muri ayo matora kugira ngo yongere ayobore Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo mande ya kabiri. Kuri ubu mande ya mbere igiriye kurangira, dore ko yatangiye kuyobora Kongo muri 2018, mande rero ikaba igomba kurangira mu minsi ya vuba cyane, ni mu mpera z'uyu mwaka turimo. Reka nze ngugezaho n'andi makuru naguteguriye. Inkuru ngiye gukurikizaho nivuga ko mu mutwe wa ADF w'inyeshyamba hagaragayemo ingabo z'abanyekongo. Abakunzi ba Kigali MF rero munyemere dusoreze kuri inkuru ivuga yuko abanyatanzania bagaragaye mu mutwa M23 uko nayimaze kubikubwira. Igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo cyatangaje ko mu mutwa wa ADF harimo nabakomoka mu gihugu cya Tanzania nyuma y'igitero cyahitanye umwe mu bayobozi bakomeye b'uyu mutwe. Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru Kapiteni Anton umuvugizi wa Operation Sokola 1 yavuze ko mu ijoro ryo kwa 29/2023 gisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC gifatanyije n'icya Uganda UPDF mu kiswe Operation Shuja bishe umwe mu bayobozi bakomeye cyane b'umutwe wa ADF. Icyo wamenya rero nuko umutwe wa ADF ngo ufite inkomoko muri Tanzania ku mugezi wa Taria uherereye mu kibaya cya Mwalika ho muri territoire ya Beni. N'umwe rero mu bayobozi bakomeye cyane ba ADF witwa Abidi Shakuru ufite inkomoko muri Tanzania wicanwe n'umugore we akaba yari komanda wa ADF mu gace ka Mwalika ndetse akaba n'umuganga ukomeye cyane muri uwo mutwe wa ADF. Rero akaba ngo yarabashije kuba yakwicwa ndetse yanashyizwe ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba ikorera mu butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Umutwe wa ADF rero ugenda ushinjwa byinshi, dore ko rwose ngo uhangayikishije cyane ibihugu bigiye bitandukanye byo mu karere k'ibiyaga bigari harimo Tanzania ubwayo, Uganda ndetse na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Kapiteni Anthony yakomeje avuga ko muri iyi operation yo kwica uyu muyobozi wa ADF ukomoka muri Tanzania banamusanganye imbunda zo mu bwoko bwa AK-47 zigera kuri 3 ndetse n'ibindi bikoresho bya gisirikare bitandukanye bitigeze bitangazwa yuko yarabitunze. Nubwo bizwi ko urwanya ubutegetsi bwa Uganda mutwa ADF uvugwaho kuba ugizwe n'abarwanyi baturuka mu bihugu bitandukanye cyane cyane ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari muri rusange. Mutwa ADF rero wagiye ugaragara mu bitero bigiye bitandukanye, hari nk'igitero abaherutse kugaba muri Uganda aho abagera kuri 41 bahasize muri 41 bahasize ubuzima, naho hakaba hari harimo abanyeshuri 37 basanzwe mu kigo cy'amashuri bigagamo ndetse abandi 4 bari abasivile basanzwe b'abaturage muri rusange. Numutwa ADF rero ukomeje kugenda uhangayikisha. Museveni perezida wa Uganda we yatangaje yuko ngo agomba guhigisha uyu mutwe kubura hasi kubura hejuru maze akareba yuko yabasha kuba yawuryoza ibyo wakoreye igihugu cye. N'umutwe rero mu by'ukuri ukomeje kugenda uteza inkeke abayobozi bo mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko perezida Felix Antoine Tshisekedi. Ingabo za Kongo rero ngo zikaba zifite umugambi wo kuba zarimbura uyu mutwe wa ADF maze ntuzongere kwibukwa ukundi. Icyo bari gukora rero ngo ni ukugenda bashaka bamwe mu bayobozi b'uyu mutwe kugira ngo barebe ko babasha kuwuca intege maze ingabo zawo cyase abakozi bawo cyase abarwanyi bawo nyine bakaba basubizwa mu bihugu byabo bavuyemo cyase bakamburwa intwaro bagasubizwa mu buzima busanzwe. FARDC rero yakomeje kugenda ibitangaza ivuga yuko rwose ngo uwo muyobozi wa ADF yamaze kwicwa ndetse ngo n'umuryango we n'umugore we akaba yabashe kuba yakwicwa. Icyo bahowe ngo n'ukubera ibikorwa bibi uyu mutwa ADF ukomeza kugenda ukora kandi uyu muyobozi akaba ariwe urangaje imbere. Bakunzi ba Kigali Info, aya ni amakuru narindi kubagezaho yiriwe acicikana hirya no hino. Gusa mbere y'uko ngenda ndubanze mbibutse zimwe mu nyugo z'ingenzi twaba twabibukije twariba twavuzeho muri aya makuru. Ariko mbere y'uko mbabwira zimwe mu nyugo z'ingenzi na mbere y'uko nsubika, ariko mbanze nkwibutse y'uko Moise Katumbi muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo biri gutangazwa yuko ngo rwose yaba yamaze gucika intege bitewe n'uko umujyanama we mu minsi ya vuba yafunzwe. Uyu Moise Katumbi wundi byabiri kuvuga yuko ngo yiteguye kuba yakwiyamamariza amatora y'umukuru w'igihugu
yitezwe mu kuboza 2023 ariko kuri ubu ngubu ngo akaba yaramaze gucika intege ndetse benshi bakomeje kugenda bavuga yuko ngo ashobora kuba atazitabira amatora ariko we ntago arabyemeza ubwe nibyo abanyapolitike cyangwa abasesenguzi mu bya politika bakomeje kugenda batangaza hirya no hino ubwo rero nicyo ngicyo waba umenye icyakora cyo andi makuru tuzagenda tumenya kuri Moise Katumbi tuzakomeza kugenda tuyababwira abanyekongo benshi cyane bakunda umunyapolitike Moise Katumbi ndetse anahabwa amahirwe yo kuba azatorerwa kuyobora Kongo muri manda cyase mu batorewe mukuru w'igihugu agiye gukurikiraho reka noneho nsubike maze kubwire zimwe mu ngingo z'ingenzi tuba turi kwibandaho muri aya makuru nakubwiye yuko Perezida Tshisekedi yatangaje yuko ngo ingabo za Kongo izo FARDC kugeza kuri ubu ngubu ziteguye ni mu gihe bari bari kwiziza umunsi w'ubwigenge hariya muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo naho Tshisekedi nanone ngo yaba yatangaje yuko ngo rwose mu mutwe wa ADF ngo basanzemo abasirikare b'abanyekongo hashimwe rero abasirikare ba RDF barangije imyitozo idasanzwe hano mu Rwanda FARDC ngo yaba yagabye igitero karundura ku ngabo za M23 maze intwaro nyinshi cyane zakwa uwo mutwe nanakubwiye ko Moise Katumbi yaba yaracitse intege kubera ifungwa ry'uwari umujyanama we iyi ni Kigali Info arukomeje gukurikirana reka ngushimire cyane aho waba uherereye hose mubwire ngo komeza ugenda gahunda Kigali Info ya guteguri ahanje kongera nkuze na waramamagaye eh muza nawe nari ari hehe sawa mwana ndahari ndi ku murongo eh ndumva mbavuje amakuru amakuru ni meza meze neza eh meze neza ngo byagenze ibyo kujya muri ari amarushanwa eh kuko kare eh nabonye muri ho murekarama urumva eh muvuga ko ari bitagenda neza cyane rwose nago bigenda na gato aha tavuze se ko muvuga ibintu bigenda neza ni iki cyabaye eh yageze bite nyine twebwe nk'abantu twagiye mu marushanwa murabizi ko twagiye mu marushanwa ejo bundi byari ku itariki 5 eh twakoreye amarushanwa ikabuga hari aho kuri centralite ikabuga icyo gihe mwaduhaye umuntu wo mu coordinate ugenda dukuriye vita bamwita Tien uwo mugabo twari turi kumwe muri groupe twari twarayise abahanzi Gatsibo groupe na mu by'ukuri twari tuzi wa mama wo twajyanye kira mu ruzi no ku rwego rw'intari kayonza uriya musore bashyizemo twamubonye inyuma ntago twari tumuzi hanyuma umusore yatwandikiye ari kumugoroba muri groupe ati rero Karla Karame menye ko coordinator arimo arikodinga kugira ngo abikurikirane oya nanjye ndavuga ibintu byonzi byo nabonye cyangwa se ntuhuze n'abagenzi bawe ehe ingaruka zirakuzaho nta kibazo ndumva icyo gihe we yaratwandikiye na nubu data ziracyari muri groupe twakoreragamo na nubu turacyakoreramo aratwandikira ati abantu rero muri groupe muzajya muri ari amarushano mwandike mugende niba ufite konte ayishyiremo na nimero ya telefone n'amazina yawe ndetse ushyiremo n'umurenge n'akagari kuri telefone we yanditse kuri groupe ngo mwandike kuri groupe namwe ati nyine twebwe twohereza ama konte yacu twaherezeho n'ama nimero yacu message za groupe n'ibindi bitandukanye
kuri message za WhatsApp. Ibyo ngibyo turamubaze se nk'umuntu ufite nimero ya telefone ati ikiza ikintu cyaba cyiza no kwenda mwafunguza mwaba mufite konti nanone umuntu wenda utari uyifite hafi reka mbanze ndebe ndamusubiza mu kanya ubwo nyine nk'umuntu wumvaga ko ari biriya tugiyemo kubera ko data z'abana bandi bo hanze twakomezaga guhuza nabo batubwiraga ko nyine hara n'ubundi nta kibazo amafaranga abonekamo cyangwa se na mbere nubwo atari menshi twarayabahaga na mbere kandi wibuka ko tujya ku murenge ku rwego rw'umurenge hari ntuza kiramuruzi ku rwego rw'akarere yabahaye nubwo wenda atari menshi mwaraduhaye ariko araboneka none twebwe twaravuze ati rero wemeze guca n'umuntu utari ufite ntuza n'umuntu wari ufite amafaranga make yashoboka yafunguje konti avuga ati wenda hashobora kuba wenda arimo reka dufungure iyo konti kuko ikenewe mu by'ukuri njyewe nafunguye konti ya BK ibyo nari mfite akazi kubera ko nyendo mubyinnyi nari mfite akazi ndamubwira ati se ntabwo umuntu yakwitegera byibura akazaza wenda kuko njye ngiye kurara mu kazi ntabwo nakwitegera nkazaza icyo gihe yarampamagaye ngira ngo ndajya kubimubwiraho nyine ahita akupa byandika muri groupe urumva nuko mu kubyandika muri groupe we nyine ntabwo yigeze abisubiza navuze ati ubwo gahunda ni ukuva mu kazi ndimo nari nanafashe n'amafaranga y'abandi pe ariko ndavuga ati reka mbwire boss ko bimeze hanyuma ngiye kugira ngo nzitabire rya rushanwa byibura nshobora kuba nzatsinda nkanahagarara n'akarere kacu nkaba nazamuka numva mbikunze cyane mu by'ukuri pe njye mu bintu bibaho mfana ibintu bijyanye n'ibintu bigana mu rubyiruko cyane cyane kuzamura impano numvaga ari ibintu nkunze cyane umugabo izo konti tuzishyizeho nko habura umunsi umwe ngo tujye mu marushanwa byari nka saa yine nibwo twagiye kubona tubona nyine atwohereza SMS aratubwira ati rero muzazinduke tuzahura ku karere twese saa 11:30 imodoka izaba ihagurutse mu by'ukuri guhurira kuri ako karere hariho nk'abana baba baturuka mu nzara z'umujyi hari abaturuka za Nyagihanga ibyo murabizi byose abana baturuka kure mu by'ukuri twebwe twaravuze ati rero reka tugerageze bamwe twaranabacumbikiye kuko njye icyo gihe naraye mvuye Nyagatare iyo ngiyeho Matimba naraje ndara Kabarore niho naraye kuko niho no mu rugo ngira ngo nacumbikiye abana babiri twarazamukanye ibyo ngibyo ntabwo byigeze bidutera ikibazo cyane ngo twumve ko wenda tuzamutse gutyo dufite icyizere tuvuga ati tugiye no mu marushanwa kandi tujyanye n'umuntu byibura uko yatubwiye wenda hari igihe uko batwatse amakonti cyangwa amanimero yacu tuzabona wenda hari akantu kagiyeho turagiye dushyitse noneho uriya tukoze amarushanwa ako mu gushyika mu modoka twaramamaje ati se ko tugiye muri ino modoka ubu ngubu uko ubushize mwari mwaduhaye amafaranga tukavuga wenda turatega niba dutegesheje bitanu ugasagura bitanu byibura umuntu agasagura na bitanu mu by'ukuri wenda niba dutegesheje ayo mafaranga cyangwa se mudutegeye iyo modoka byibura hari akantu wenda kaba karimo nyine we akatubwira ati ubwo ngubwo birarangiye nta kintu muri buboneho ntabwo mugomba kubona amafaranga kuko twabategeye urumva ngenda ndamubwira nyine njye nari ndi imbere twari twisanga twicaye ndamaze se kuba ushize baduhaye amafaranga tukitegera mwebwe iyo muyaduha tukitegera natwe ko nabwo byari gushoboka kandi ko icyo gihe twari twajyanye na Nkusi amafaranga barayaduhaye nta kintu tubashinze umunsi wa mbere icyo gihe umwana wese n'uwatahaga mu nzara z'umujyi yagiye yishimye nubwo rega wasagura igiceri cy'icumi uba wishimye kuko ntago wayakoresheje wanayabonye mu by'ukuri hariho nk'umuntu utari ufite n'amafaranga ari bumusubize iwabo njyewe twashyitse iriya turakoze twategereje umukobwa wari uri mu bahati kuko bakerewe gupresenta impano zabo kuko imvura yaguye bakirimo barabuga just
Kwa mutegereje twahagurutse aho muri ra hoteli muri gare yawe. Twahagurutsemo saa 12 ndetse n'iminota ishika muri 5. Nibwo twahagurutsemo. Turataha twavuye twarenze hariya kuri Centralite dukitsa ahantu mu gasantire nago mazi neza ariko ni muri Kabuga. Aho ngaho kubera ko twagiye tumubaza ati se ko tutara nyine bya bindi by'abantu n'ubundi bari kumwe. Twagiye tumubaza se ko tutarabona konti zacu zisona. Nyine tubimubaza byaho nyine. Kuko n'ubundi nta pressure yari irimo. Ariko twamubazaga bisanzwe nk'abantu bazi ko ari akazi. Kandi n'abandi bana bo batubwiraga ko ndetse hari n'uwanyeretse SMS twamaze gukora nawe wo mu majyaro wo wirantuza mu majyepfo anyereka message ati ngiye dore barayampaye nabonye afite amafaranga 20,000 ati ngiye dore amafaranga ndayabonye urumva nge ndagize nyine ubwo mukubi ukomeza kubimubaza we niba byaragenze bite we twagiye kubona dushyitse muri ako gasantire sekere tafariki imodoka ubu ura nyine Etienne yahise asohokamo turi mu modoka nyine duhagaze Etienne arasohoka dutegereza ngo Etienne aragaruka tubana na shoferi arasohoka panze cyangwa se niba ari ibiki gusa shoferi yaza asa nk'uwirakaje nyine ahita yinjira mu modoka Etienne atarimo turavuga se kusize umuyobozi wacu kandi ubu ari butange raporo ate ko hari abantu yajyanye nabo bazi niba turi bugereyo Chauffeur nyine imodoka yo kugira ngo yagarukije muri vitesse 5 ngira ngo ahita agurutse imodoka ubwo kuvubwa nibwo duheruka kandi Etienne turagenda mu gushikaho ngaho Etienne nge nari fite number ye ndavuga ati kubera ko yigeze kubamagara twanavuganye ho ambwira ngo kuko arabizi ko nkunda kubona urubyiruko arabizi ko abana n'ubundi ari nge wari wabageze itangazo arambwira ati ndavuga ati reka muhamagare numve kamfata naramuhamagaye narinze nshika twareze dushika Kabarore twashyitse Kabarore nka saa 5 n'igice twashyitse Kabarore saa 5 uwo mugabo cyane atarafata telefone abana ubwo nyine bamwe bava mu modoka bakavuga ati se ubuturataha dute ubwo nyine mu by'ukuri nyenda kubwira ngo nge nategeyemo abana babiri abataganuza nabongereye amafaranga batahaganya nyagihanga nge nta Kabarore kubera ko bamwe ntago nari kubona aho mbaraza kandi Kabarore haba hari abamotari b'inshuti zanjye nyine nababwira ati mwe mu batwara yasaguka nge muzayambaze reka mwereke rero kare twabonye nyine ubutumwa mwagiye mutanga habayemo n'ikibazo ariko nge iyo umuntu yatanga ubutumwa uko yabutanga kose hari ikibazo gitumye atanga ubwo butumwa cyane ikibazo gikomeye ntabwo ari ikibazo cya mbere kibaye icyo ni nk'icya kabiri cya mbere nacyo ntabwo cyakemuka namwe muri abana bacu muri barumuna bacu sibyo cyane ntabwo nkuza ariko bibaye byiza nanakumenya oya tuzamenya aho tugiye kumenyana ndanabakeneye birenze n'ibyo ngibyo tuzakomeza n'indi mishinga twebwe turahari cyane ahubwo binarenze namwe namugiye mu burakari yego ntabwo byabura ikosa ryabaye nuko ntabwo ariko namwe wenda no kutamenya ntabwo uriya ariko ubuyobozi bugarukira uriya namusa murusha gukora bikosa njya ubwo Nkusi ni we wenda ntari nakongiye kubona namba ye nari nyifite nari kumuhamagara nkamubaza ahubwo nabuze namba ye kuko nari nyifite fone barayiba ikintu numva rero nge navuganye nawe namubwiye yuko ibyo ari byo byose nubwo namwe wenda mugomba gukura ufite imyaka ingahe wowe nge ngeze mu myaka 24 urumva n'umuntu ukora ibintu byinshi wahuye n'abantu benshi nge nahuye n'abantu benshi niyo ikibazo cyabaye turihangana tukavuga gake gake tuba tubangamiwe sibyo ariko navuze muraharabika mugira gute nubwo muharabika twebwe muharabika n'ubuyobozi ni iki sibyo cyane ariko buriya byatwanatunguye kuko ntabwo icyo kibazo cyari tukizi ngo kitunane kugikemura reka tufateho bigeze namwe mutuze urumva uri ku rubuga na bagenzi bawe b'abahanzi ndi ku rubuga cyane wowe ntuma ndatumika nta kibazo munashaka munadushyiho tuye tuganira kuko n'urwa futuboro tubanaho n'urw'abahanzi tubanaho munadutume n'ibindi birenze n'ibyo ngibyo ariko duhere kuri icyo kibazo iki kibazo rwose njye ikintu nifuza
mudushire ku rubuga urumva noneho amakuru yose mukeneye ku bijyanye n'ayo mafaranga nandi ninjiri ubihera update cyane rwose urakoze nawe ubu mbese bagenzi bawe ubwire mutuze sibyo Nkusi yakugiriye nabi uyu munsi we rwose nta kibazo dufitanye ndetse ni n'umuntu njye nishimira cyane muri komite njyanama ndetse y'urubyiruko urabona tugize ikibazo mu Nigeri yaguha na nimero tuvuze ko twavuganye tukavuga tukabikemura tukabashaka urumva namwe mureke dukorane dukemure ikibazo hagati yacu amafaranga arahari ni ayanyu ugomba kuyabona umuntu umwe ukora nabi ntagasobanuye ko akarere kose kakoze nabi cyane rwose sibyo nshuti yanjye none sibyo mubwiye birakunyuze rwose oya biranyuze cyane kuko buriya na bagenzi banjye nibibabwira byibura biri bubanyure kuruta uko kuko cyane cyane nje twagize ngo tuganire na Etienne muri groupe twamushyizemo bwa yari arimo bwa mbere bagiye mu gitondo turi kuganira tumubaze se bimeze bite ko nta no kutubaza ku nsinzwi yacu byibura ibyo ntibyamunyuze ahubwo yese ari vumvinga groupe ndumva abana badushyira ku rubuga rwabo tugafatikanya nabo ikibazo tukagikemura niko bimeze yari muvinze groupe cya RFTs we yari RFTs muri groupe uretse n'ibyo byo kuvuga ngo ni amafaranga icyo kirakemuka ndabizi ariko n'ubundi bufasha tubashe kuko uriya ntabwo agomba kugira tezi ku rubyiruko ku buryo rukorera nabi rwose nibyo ikindi kintu wenda nifuzaga alo ikindi wenda nifuzaga nk'ubu Nkusi wenda arabizi nari narabimubwiyeho kandi arananze pe njye mfite nk'urubyiruko rw'abana nitaho n'impamvu njye wenda byatumye nkoresha wenda iyo mvugo cyane nkumva nyine sinzi ukuntu umeze plani idukoresha urugendo shuri njye ngenda njya mu yindi mirenge nk'ubu ngubu ndetse ndi umumenta mu mirenge ishyika muri itatu mu murenge wa Kabarore ndawuhagarariye abana ndi umumenta umurenge wa Gitoki ndawuhagarariye ndetse no muri Ntuza no muri iriya Gasange naho ngerayo ngenda nseruka mu mahugurwa menshi y'urubyiruko muri bera bya Plan International kubera ko urabizi ko harimo imishinga itandukanye nka Crado bakaba bakorera nyine mu turere dutatu harimo Nyaruguru harimo na Bugesera na Gatsibo tukaba nyine dushinzwe kurwanya ihohoterwa gushimangira uburenganzira bw'umwana ndetse n'ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ibyo ngibyo ni ibintu nahuguriwe mu by'ukuri turabitumika turanagerageza bishoboka ariko mu by'ukuri nta hantu dufite twagaragariza ibyo byose naho tugiye ariko urumva ni ikibazo cyacu ntabwo twabagezeho ariko noneho wenda n'ibyago bivuyemo amahirwe turamenyanye rero ibyo mbwira abantu cyane tunanire kandi ubuze umuntu mwiza wumva cyane nta munsi tuba turwanira neza yuko abantu ntabwo dukoresha na kwijana ariko igihe cyose tubonye ikintu kibona ubwoba twagize oya Nkusi we nta munsi n'umwe nigeze mukenera ngo mubure nta nubwo nigeze mushaka muri serivisi ngo mubure reka dutangirire hano ushyire mu munsi ushyire kuri gurupe icyo kibazo tugikemure weze kugera nimugoroba mufite igisubizo nta kibazo reka nze mu kanya ndahita mbadingamo no wenda ikijyanye n'iyo mivugire y'abarara y'ibiki bigabanye niba uri umuyobozi wumve iyo rekodi wohereje uko imeze ntabwo uzongera kuyumva kugaragazamo ikibazo ariko udashyiramo utuntu tumeze nk'utwabarara kandi uri umuntu w'umuyobozi uyobora abantu utwo tuntu mu muco uri no mu muco ntabwo uzongera kubikora rwose iyo mvuga njye ntabwo wakora ibiki hato utazanabivugaho abantu batakukosora ngo ubitware nabi oya ntabwo nabitwara nabi kuko nanjye ndabizi ko ntuzongere ibyo bintu ni nk'ibyaba sinzi ko urumva ukuntu bigenda munsi umwana mu gihe cy'ikibazo ariko atakivuga nabi ahubwo
birangira ndabantu batacyumvise kubeke ko ya cyumvikana sibyo karo ndakumva ikibazo cyawe urihangana umujinya ukagabanuka ukagitanga neza cyane natwe tukwijeje ko tugiye kugikora cyane kandi murakoze kumusora bagenzi bawe ubabwire batuze ntabwo nta muntu ugomba kurenganira mu gihugu nta muntu ugomba kurenganira mu karere cyane rwose sibyo yego sawa sante sawa kandi murakoze cyane nawe ibyo ngibyo bikore turabatunganyiriza rwose ndishimye nta kibazo pe ngaho kopa wigendere Carlo sawa ntaribi murakoze ibintu ni abantu bro none yitegeka. Iyi ni Kigali Emfurero ukomeje kugenda wumva nkaba nkuzaniye amakuru agezweho muri aka kanya ari kuvuga kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ingabo za FRDC zagize gutya zigaba igitero karundura ku ngabo za M23 maze ngo zizambura intwaro nyinshi cyane. Ni amakuru rero ugomba kumenya ko turi gukesha itsinda rigari rya Kigali Info ari kuvuga yuko ingabo za Kongo arizo FRDC zagabye igitero gikomeye cyane kuri uyu munsi ku mutwa M23 mu bice bigiye bitandukanye bya teritwari ya Masisi ni hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Naho FRDC rero ibinyujije ku muvugizi wayo Lieutenant Colonel Njike Kayike Guillaume ike bamaze kwemeza ko amakuru avuga ko hagabwe igitero ku mutwa M23 rwose ariyo, ndetse ngo iki gitero cyagabwe kuri uyu mutwe mu buryo butunguranye ngo bakaba batunga umutwa M23, ndetse ngo ibyo ngibyo rwose byanabafashije kuyirukana bitabagoye cyangwa se ku buryo buboroheye. FRDC rero kaba yirukanye umutwa M23 hariya mu bice yarigiye yarigaruriye muri teritwari ya Masisi. Ikindi wamenya cyo nuko kuri ubu ngubu bimaze kwemezwa yuko ngo uyu mutwa bahungiye mu misozi ya Sake. Umuvugizi wa FRDC Lieutenant Colonel Njike Kayike Guillaume akaba akomeje avuga ko umugambi uhari ari uwo kwirukana umutwa M23 Burundi maze bakaba bawukura muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko bakomeje kugenda babyifuza. Bikomeje kugenda rero bitangazwa ko M23 yaba yambwe ibikoresho byinshi n'ingabo za leta ya Kongo zari zambariye urugamba ku buryo bukomeye cyane. Amakuru rero turi gukesha itsinda rigari rya Kigali Info ryakomeje kugenda ricukumbura akaba ari kuvuga ko ngo M23 nyuma yo gutungurwa bikomeye cyane na FRDC yasihungira mu duce twa Sake. Nkuko nakomeje kugenda mbikubwira muri Sake rero ngo niho uyu mutwe wabaye ugiye gushakira umutekano kugira ngo urebe ko wakongera kubona agahenge mu gihe cy'akanya gato. Yakuru rero icyo wamenya cyo nuko FRDC yari yobowe imbere n'abajenerali bakomeye cyane nibo bari barangaje imbere ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Wamenyamo nka General Sylvain Ekenge, uyu nguyu ni umujenerali ukomeye cyane mu ngabo za Kongo akaba rero yararangaje imbere abasirikare ba FRDC bagabye igitero gikomeye cyane kuri M23 kuri uyu munsi. N'abandi ba general rero bakomeye bakaba bari gufatanya na General Sylvain Ekenge kuba bakwirukana umutwa M23 mu duce tumwe na tumwe wagiye wigarura. Byakomeje kugenda bitangaza kenshi rero yuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iri gukora ibishoboka byose kugira ngo ihangane n'umutwa M23. Jean-Pierre Libemba wo ngo akaba ari ministre w'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu minsi yashize ubwo yasuraga Goma ndetse n'abaturage bo muri Masisi yatangaje yuko ngo leta ya Kongo ikishyize imbere ari urwangana n'umutwa M23 kandi ngo kazaruka ruko iwutsinze Burundi. Ibyo rero bari bari kwivuga yuko ngo Perezida Félix Antoine Tshisekedi niwe wari wahaye ubwo butumwa ngo bujyanirwe abaturage bo muri Masisi ndetse na Goma muri rusange. Rero Bemba akaba yarakomeje abwira abaturage yuko ngo badakwiye guhangayikishwa n'ikibazo cy'umutekano kiriho kugeza kuri ubu ngubu kuko ngo byitezwe neza yuko ngo amatora mukuru y'igihugu azaba mu mpera z'uyu mwaka azaba muri Kongo hari umutekano cyangwa se imitwe yose y'inyeshyamba yaramaze kuba yakubitwa hasi. N'ingabo za FRDC rero zikomeje kugenda zerekana ubudasa mu guhangana n'umutwa M23 ndetse zikomeje kugenda zerekana ibisa nibyo zitigeze zerekana mbere kuko ubundi ntago byari bikunze kubaho kubona ingabo za FRDC zigira gutya zigatsinda umutwa M23 mu buryo bworoshye. M23 ari kwa gataho igize ikibibazwaho umuvugizi wayo akaba
yagize icyo abitangazaho ni Willy Ngoma yatangaje yuko ngo rwose nubwo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kugenda ibagaba ibitero mu bihe bigiye bitandukanye ndetse banakoresheje uburyo bwo kubatungura ngo ibi ngibi ntacyo bivuze ku bijyanye no kuba M23 yarambika intwaro hasi maze ngo ikifujijwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikaba cyagerwaho. Yakomeje rero atangaza yuko ngo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyase Felix Antoine Tshisekedi muri rusange ari gushakira ibisubizo aho bitari. Yavuze yuko ngo ikibazo kitakemuzwa ikindi ibi ngibi ngibutse ko byarasubiyemo na Filijance Musenyeri Filijance mumbabarire ubwo yarari kutangaza zimwe mu nama yifuzaga kugira Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Rero M23 nayo ikaba yongeyemo iti nyamara Felix Antoine Tshisekedi yagakwiye gukoresha ubundi buryo atarubwa intambara kugira ngo twiyunge maze tureme yuko amahoro yakongera kugaruka hagati muri twebwe. Naho uburyo ari gukoresha bw'intambara n'uburyo bwose budahwitse kuko ntago ikibazo kikemuzwa ikindi kibazo ahubwo ikibazo kivutse hashakwa umuti urambye. M23 rongera kiteguye kuba yagirana ibiganiro na Leta ya Kongo igihe cyose Leta ya Kongo izemera kwicara hasi bakaba baganira. Bamwe mu basirikare ba M23 rero birumvikana bakaba ngo bakomerekeye muri urwo rugamba dore ko FARDC yabatumwe ikabasukaho amasasu menshi cyane aho bari bagiye bari mu birindo bitandukanye ariya muri Masisi. Ni ibintu byabaye ku buryo bwari butunga umutwa M23 kuko rwose ngo byagiye bigaragara yuko nta n'ibikoresho bari bafite hafi aho ngaho ariko bakaba bagiye kurwana ariko barwana berekeza mu gace ka Sake ari naho nyine byaje kurangira abahungiye kugeza kuri ngubu. Bikaba biri kuvugwa rero yuko ngo baba baherereye muri Sake kugira ngo barebe ko bakomeza kuhabonera umutekano ndetse n'amahoro birambye. Felix Antoine Tshisekedi akaba akomeje kugenda abwirwa n'amahanga ndetse n'inshuti ze zigiye zitandukanye kuba yakwicara akagirana ibiganiro n'umutwa M23 kuko ngo nibyo byonyine bishobora kongera kugorora amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ariko ntabwo Tshisekedi abikozwa kuko igihe cyose yagiye abibwirwa benshi mu banyepolitike bibwiraga yuko bigiye gushyirwa mu bikorwa ariko kugeza kuri ubu ngubu ntabwo birashyirwa mu bikorwa. Impamvu ni uko umutwa M23 utararambika intwaro kandi wo waramaze kuvuga yuko ngo igihe cyose Repubulika Iharanira na Demokarasi ya Kongo izemera kugirana ibiganiro n'uyu mutwe ngo nawe uzaba witeguye kurambika ibikoresho hasi cyaze kurambika intwaro hasi maze ugasubira mu buzima busanzwe. Uyu mutwe kuva atangira kubaho muri 2012 ugenda uvuga ko uharanira uburenganzira bw'abanyarwanda cyase abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bivuga ko babaye abanyekongo mu gihe cy'ubukoroni ubwo imipaka yakatwaga maze igice cyari cy'u Rwanda kigafatwa kigaherezwa kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuva icyo gihe rero igice kinini cyacyometse ku Rwanda cyagiye kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo maze abo baturage bo hakurya ya Kivu rwose uturutse hano mu Rwanda mu burengerazuba bw'u Rwanda abo baturage bose bahita bitwa abagiye Kongo kuva icyo gihe ariko bakajya bitwa abagiye Kongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Uretse bo rero hari n'abandi bagiye bajyayo nyuma mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu cya 1994 hano mu Rwanda ubwo bajyanurwayo bagendagayo bitewe no guhunga intambara yari iri mu Rwanda bitewe no guhunga Jenoside yari iri mu Rwanda ndetse n'intambara zagiye zikurikiraho nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi z'abacengezi. Bigatuma rero benshi bagenda bahunga berekeza ariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo rero ni abanyekongomani benshi cyane bavuga ururimi rw'ikinyarwanda rero bakaba kuva na mbere barakomeje kugenda bataka yuko ngo uburenganzira bwabo bwazashyirwa imbere nk'uko ubwo abanyekongo basanzwe bushyirwa imbere. Umutwa M23 ujya kuvuka bagaragayemo abanyekongo bavugwa ururimi rw'ikinyarwanda ariko bakavuga yuko ikibazo ari ukurengera bene wabo kuko ngo badahabwa uburenganzira nk'ubwo abanyekongo bandi basanzwe bahabwa. Ubwo rero kugezana n'uyu munsi icyo bagisaba nukuba abo bagiye Kongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bafatwa nk'uko abandi bagiye Kongo bavuga igikongomani gisanzwe nabo bafatwa muri rusange. Rero intambara zikomeje kugenda ziba intambara iz'amasasu ndetse n'iz'amagambo hagati y'umutwa M23 ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko kugeza kuri ubu ngubu amahanga icyo wamenya cyo nuko akomeza kugenda angereka ibyaha byinshi cyane kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko by'umwihariko Felix Antoine Tshisekedi bimushe abishinja yuko ngo yanze kugira gutyo ngo yemere kuba
baca bugufi bazagirana ibigando n'uyu mutwe kugira ngo amahoro yongere abe yagaruka muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abarebera kure ibya politike bavuga ko igihe cyose kisegeda taremera kugirana ibigandiro n'uyu mutwe ngo ntacyo bizigira bitanga ku Kongo, ibigano byonyine nibyo byabasha kugarura amahoro hagati y'aba babiri bahora abashyamiranye. Nibikomeje no kugenda bivugwa hirya no hino muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, amakimbirana arakomeje. Mutwa M23 byari byitezwe ko nyuma y'inama yahuje ibihugu byo muri EAC cyase byo mu karere yabereye Ibujumbura mu minsi yavuga cyane, byari byitezwe yuko ngo hagiye kubaho kwiyunga hagati y'umutwa M23 ndetse na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko n'umuhuza waba bombi ahari ariwe Uhuru Kenyatta wahoze ari perezida wa Kenya. Ariko ngo rwose ntacyo ibiganiro byigeze bigeraho, ndetse kuri ubu ngubu uruhande rwa Kongo rukomeza kugenda rwerekana yuko ngo nta bushake rufite ngo kuba rwajya mu biganiro n'umutwa M23. Amahoro rero mu duce twa Kongo by'umwihariko mu burasirazuba bwa Kongo akomeje kugenda abingume aba agaterera nzamba, ariko abaturage basaba leta kuba yakora ibishoboka byose kugira ngo bongere kubona amahoro, ariko leta igakomeza kugenda isa nibateri twatsi ibereka yuko ngo rwose nta gisubizo kirambye ifitiye icyo kibazo gisa naho nticyakomeje kugenda kiburirwa. Umutingi ni Kigali Info arikomeje kugenda ukurikirana n'abakristo batugenda twigezeho 5/5 itsinda rigari rya Kigali Info niryo riba ryegeranyije aya makuru. Reka nkubwire ngo aho uherereye hose komeza ugubwe neza ugire ibihe byiza, ndetse nabawe kandi ukomeje kugenda ukurikira amakuru Kigali Info ikomeza kugenda kugezeho 5/5 ndagushimiye.